Hallelujah, hallelujah. Negereje mwene data Paul mukiranutsi. Nakwegereje cyane ngo wegere. Dufatikanye muri umuntu mwiza. Nabadukurikiranye bose turabegereje cyane Imana ibahamugisha. Komeze mu bwugwe neza aho muri hose muri bitandukanye. Mana y'amasezerano wera wa Israheli Imana ikomeye. Zina ryawe rikomeze rishigwe hejuru wera wa Israheli. Bamwe icyubahiro Mana uragikwiriye Yesu. Kuko ni wowe gusa muri byose. Yesu Kristo urakoze kubana natwe urakoze kudushoboza muri zose ryawe rikomeze rishimire imbaraga Yesu haleluya Zikumoja amavuno yataisha kabisa baada ya kayuwe Nualita zimika siku iyo ya mwini haleluya na utasikia injewe Ataku
Sezerano, ay, umami, Yesu ya ba, yo se, ya ya kome, cheche ibaraga, zumu sarawa, ama sezerano, ay, umami, Yesu ya ba, yo se. Yo sé,
sheshe ibaraga n'umusaraba amasezerano ayi n'umwami Yesu Yesu yambaye yose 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 sheshe ibaraga n'umusaraba ayi amasezerano ayi
Amen. Mungu awabariki sana.